Oui, allô. None mwana we, mperutse kumva uri kwitotomba, uri kwitotoma ngo bakwishe igweza. None se nawe urashaka kubinyita? Ese urimo uravuga kuzukuru? Akuzukuru hari uwawe urimo? Abuzukuru, abuzukuru cyo, ariko hari undi musaza ufite abuzukuru benshi nkawe? Sha, mba macinya, reka nkubwire, ahubwo naho sha, ahubwo si uri n'igweza, ahubwo uri n'ikimonyo. Yego, ndakumva. None se mwana we, uzaza mu kibari ryarira? None se hari ikibazo cyabaye muze? Ni ukubera icyo urimo gushaka ko mpita nza? Oya mwana we, uzatebuke ugire ungurire agacupa. Ariko ibintu byawe ni uguhora mu macupa, nta kindi ushobora kumpamagarira umbaza? Oya mwana we, ntese ko nagusabye yuko wenda wazangurira imodoka, uko ko mbure n'agacupa kawe. Ubundi se si ukukohereza amafaranga, wamara kugenda ukanywa ugasinda, nkumva bagukomaguye? Oya oya, uze ukangurira, wenda nibashake bazankuramo amenyo. Allô? Yego, ndakumva muzehe Ngarambe. Orepo, ndashaka kuzaguha inshingano mu bukwe bw'umwana wanjye muri iyi mpeshyi sha. Aha ntiwumva se ahubwo? Uzangire coordinateur. Inde? Uzangire coordinateur. Uti nzakugira umukorodoniye? Ati kotori. Allô, ni gusitini tuvugana? Ubwo se ntabwo mwibeshye nimero? Oya, niwe yewe, reka kumbesha. Ni wowe nakumenya. Ahubwo umva rero, reka tuvugane rero kwa za gahunda z'urumogi nahinze. What? Ngo gahunda y'urumogi? Ye, rwarakuze, rurirwa no guhumura karitsiye yose pe. Ahubwo buriya bakaza nkaguha imari. Hey, harya ubusanzwe utuye hehe? Randangira neza rega, ntabwo nkipfa kubyibuka neza. Ko nawe reka kwijijisha, eh? Hano kwa Gahindiro, kwa muzehe Ngarambe. Umwe wazaga ari ukugurisha uramuyobewe. Aha. Tebuka ye nguha imari. Ndifashisha umurongo wa telefone yawe, uko biri kose ningera muri izo karitsiye ndahita ahubwo nsange warupakiye neza, nsange warupakiye neza witeguye rwose, ntari mite njyana iyo mari. Yego sha, yego, tebuka rwose. Urasanga narwuzuje agafuka. Ahubwo tebuka unyihere ibyo biceri, nari ngiye kurara urwagwa. Yego, ndakumva. None se polepo, umva nkubaze, mu gihe batari baguha ikibari, nta kuntu wazaniza uriya mugore wawe, wazaza nkamugusubiza ra? Ugize uti nkagutiza iki muze? Umugore wawe yewe, sikegawe. Urashaka ko ngutiza umugore wanjye? Okay, nibwo nari nkigera mu rugo, nari naje mu kibari n'ubundi. Ubwo ibindi turabivugana nkugezeho. Nze nkukandira agasaza, ziriya ntoryi nzasiga nzimennye. Yo. Ni kuri polisi tuvugana? Yego, niho. Hari ikirego nagira ngo mbagezeho. Turakumva cyane. Ni ikirego nagira ngo mbagezeho. Nyine ni ikibazo nahuye nacyo, nagira ngo numve nimba mwafasha kugikurikirana mukabasha kugihandoringa. Tubwire tugufashe. Hanyuma? Nahuriye n'umukiriya muri lodge, umukiriya nyine. Umukiriya? Ubwo nanze kuvuga rya zina basanzwe bavuga, ni umukiriya twari turi kumwe muri lodge, njye na nyine muri lodge agiye kuma service. Uwo mukiriya? Ama service anabikora neza. Aha. Ariko ikibazo, nari mfite amafaranga icyabiri nyine, ndisakasaka ndayabura, ariko mpita numva ko icyo cyabiri ngomba kukimuha byibuze akangarurira. Waramwishyuye? Narayamuhaye ariko ntiyangaruriye, kandi twe twumvikanye ko agomba kungarurira. Ikibazo cyavutse rero, Nuko ye. njye nayamubajije akajya ambwira ngo ningumya ngo turaserera, ngo tunasohoke no hanze, ngo noneho ngo bibirabo, kandi nkumva ntabwo nshaka ko bibirabo. Yes. Ndamwataka, nabwo mwatatse arambwira ati rero ndazimena, ngo ndayamena, ngo ndayamena. Mena iki? Yashakaga kumena intoryi. Intoryi? Ngo ndayamena, ngo arayamena. Nanjye rero ndavuga ati aho kugira ngo ayamene, reka byibuze mureke ayajyane, ariko ikirego cyanjye kijyane kuri polisi, ndebe ko byibuze agomba kungarurira muri ayo mafaranga yagombaga kungarurira nyine, kugira ngo byibuze uko biri kose ndebe ko hari amafaranga yanjye nagaruza. Icyo kirego cyanjye hari ikintu muri bugikoreho? Uri muzima se, nta kindi kibazo ufite? Ndi muzima pe, ndi muzima. Ikibazo, nta kibazo mfite mu bwonko, ndi muzima full tank rwose, ni ukuri kw'Imana. Amasere yanjye y'ubwonko yose ni mazima full. Njye ndumva utari muzima, ahubwo umuntu yagusabira rendez-vous Ndera. Se, cyo si ikirego, cyo ntabwo ari ikirego. Urumva atari ibintu mbabaje bitumye mbahamagara, nkashaka na nimero free line call nkabahamagara. Halo, halo. Banza nanjye natanze ikirego kidashinga we. Ni Patrick tuvugana. None se sha, bite byawe? Umva rero sha nkubwire Patrick, ndakwiyamye, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ntukagende ubunzabunza muri ako kanwa kawe. Nta nubwo wari warambwiye ko usigaye uri umuzunguzayi. Wari umuzunguza utari umuzunguzayi se, ni gute ufata mugenzi wawe ukagenda umusebya? Ariko ubundi Patrick, nkubaza ikibazo kimwe: wowe undusha girlfriend mwiza? Wowe undusha girlfriend mwiza? Turashize noneho. Ngo ibyo mbikuye he? Ni ukuvuga ko ibyo numvishe rero Dufite abagabo wowe undusha girlfriend mwiza. bameze nk'inzoka. Buri hari abagabo barutwa Ibyo n'inkoko. mbikuye he se? Ntabwo ari ni wowe ugenda ubunza amateko. Ndagira ngo nongere nkubaze: wowe undusha girlfriend mwiza? Bameze nk'inzoka. Buri hari abagabo barutwa Wenda n'inkoko. njyewe oya, reka nemere ko uwanjye afite ibihanga, afite amajigo n'imyate. Yego, ndabyemera ko abifite, urumva? Kandi ibyo ntabwo bimugira mubi kubera ukuntu ahora yifitiye confidence. Ibyo ntabwo bimugira mubi. Wowe uwawe ameze ate kutavuga ukuntu uwawe ameze? Uwawe ameze ate kutavuga ukuntu uwawe ameze? Uwawe ntabwo ahora avuvuka, ntabwo ahora ari igiti aravuvuka nk'umwumbati w'impeshyi. Iriya mpumuro ahora nawe wagira ngo ni indagara zabuze umuguzi. We ni akantu ni keza nyine, ni akantu ka qualité nawe umubonaho utagakwiye we kugenda uvuga. Uyu ararira ngo amabere bayazanye. Ayayayaya, ziriya mpfundiko afite wagira ngo ni batazemo voka z'ibyimanyi. Umva, ziriya mpfundiko afite wagira ngo ni voka z'ibyimanyi batazemo, cyangwa afite umushinga utaramo voka. Wowe ntabwo ari ikintu wagenda ukavuga. Ariko kuki mubona ducecetse mukagira ngo Ngo abaza akabwira umwirabura ati: "Mumbarize." Apo toka. Ubu ndimo ndasoma comment y'umuntu yampaye ambwira ngo: "Pole pole, watubabariye, wambabariye ukambwira technique y'uburyo umuntu yatereta umukobwa wo muri ADEPR." Nakasamutwe pe. Yes, ariko reka mbikubwire technique y'uburyo watereta umukobwa wo muri ADEPR. Wowe utari umu ADEPR, wowe utari umu ADEPR, uri uwo mu isi, mu bisi nyine, mu bisi hariya hanze, hariya hari induba. Aha uriya technique ya mbere, iyo ugiye gutereta umukobwa muri ADEPR, ziriya mvugo za mani, za wangu na za ndagaswi ubijugunya hariya hirya induba, ukajya ugerageza ibyo bintu bikakuzamo, cyangwa se ukabikoresha ari uko mutari kumwe. Za mani, za wangu na za ndagaswi ukajugunya icoco nico, kandi nawe ubyumve ko ari cyo. Hanyuma ikindi, iyo urimo nyine gutangara, ndabibona ino comment wayimpaye ubishaka, hanyuma wowe uze no kubikurikirana, cyangwa n'undi wese wumva ufite ukuntu ushaka gutereta umukobwa muri ADEPR, iyi nama uyumve kandi uyumvirize, unayikurikize. Kambanze ndebe ibintu byo gutangara ngo ndagaswingingi, gutangara ngo ndagaswingingi, urabyirengagiza ukabijugunya hariya induba, hariya mu myanda, hariya induba. Nta bintu bya ndagaswingingi imbere y'umukobwa muri ADEPR, nyamuneka utazakora ibara. Byibuze ukwiye kujya ugerageza igihe habaye ikintu kinatunguranye uvuye ngo: "Eh, ngo ndagaswingingi." Aha. Ugomba kujya ugerageza ugatangara, ukongeraho ngo: "Ayiwe, Yesu w'i Nazareti we, ni ikintu kibaye! Ayiwe, Yesu w'i Nazareti we, ni ikintu kibaye!" Urugero, buriya niba moto igonze umuntu ubireba muri kumwe, witangara wiwe ngo ndagaswingingi, uzi ko ari mu ishesheri. Iyo ni ikosa. Ahubwo ushobora gutangara ukavuga: "Ayiwe, ayiwe, uzi ko uriya mumotari," nyine ni urugero, motari yari agonze umunyonzi, "Ayiwe chéri, uzi ko uriya mumotari yari agonze uriya munyonzi? Yesu w'i Nazareti we, Mwana we!" Yes, iyo nama niyo. Wivuga ngo ndagaswingingi, ngo yari imwishe chéri. Iyo bagiye kuryamana nawe baca mu mwobo hano inyuma, hano inyuma ha ubu haratazutse cyane.